Wese ugiye? Aho ngiye harakushinzwe, harakureba. Arashinzwe nyine nk'umuntu nka mukuru wawe, nk'ubu ubyutse ujyayo. Wowe hakureba nkande? Uramanaginga, uri manager, uranshinzwe. Ndakureba nka mukuru wawe, uri kumva? Ndeba nkande nyine? Nka mukuru wawe ariko. Basi se uri kamera? Uri kamera, wenda mvuga ati bakuzanyeho hano ngaho. Ngiye mureba nk'umuntu Uzajya ukuru. ucunga aho ngiye. Mureba nk'umuntu ukuru ugomba kumenya aho ugiye n'aho ugeze, uri kumva? Aha. Nk'umuntu ukuru. Muri ibyo ushinzwe iki ngo unkotorere aho ngiye? Iki? Aho ngiye abakureba. Muri icyo. Jese ko ntarakubaza ngo ugiye, wari bwumve bakubaza? Ese wabaza umukuru wawe ushingiye ku ki? Ariko wowe uri Ngomba kukubaza wowe uri kuko murumuna wanjye. Ariko wowe umaze kundembya kabisa, umaze Ariko kundembya. Ubundi unywa iki wacyana? Unywa iki? Umwikira wowe, unywa iki? Uzanyisha nkagukuramo iyo kotsa. Yampaye. Uzanzanaho agatuza mani. Twaravukanye, baraguturaze, uri iki koko ubu ngubu? Umbonyemo inkoko. Kandi kankubwire, ndagusubiza mu cyaro hano, umenye ko ari i Kigali. Byuka uzerera ujya kunywa ibiyobyabwenge iwapi. Njye mbonyemo inkoko, ubonye baranturaze, ubonye n'iza nkoko babagi zikurira amezi 3. Ubundi uzi ko ndi mukuru wawe? Uri mukuru wanjye, ariko None se ko uba utuzugura? Nakudiha. Wandi yanjyewe. Nakudiha. Wandi. Inka zirembye. Wandi yanjyewe. Nakudiha, nakudiha. Wandiha. Ari ikintu kimwe njya nibaza. Reka kukubaza, wandiha? Ubundi wowe twavuye mu ndimu? Niba ibyo bibazo byarancanze nk'ubu ngubu. Kuki nkubaza ikintu ukakinsubiza? Mbabyutse kugira njye mu kazi, nawe ukabyuka ujya kuzera, ujya kunywa ibiyobyabwenge nkawe koko. Ntari bwagusa amafaranga yo kubingurira. Ureke wicira ubuzima se, nkureke? Ubuzima se? Nibyo ushaka nkureke? Uragushinzwe, n'ubwanjye we. Iwanyu bariya. Urikumva? Ntuzankange nubwo uri mukuru wanjye. Ntuzankange, kandi hari igihe umunsi umwe twajidurana umuntu ugasanga ibintu bibaye ibintu bibi kabisa. Ahubwo wemera ko nkuruta? Uranduta. Wemera ko Ndabyemera. nkurusha imyaka igera muri Uranduta. 5? Ariko ntabwo Urabyemera? Uranduta, ntabwo ndusha ubwenge we kabone, kandi ndaragiye. Mu nzu koma nini mu nzu. Njyewe? Mvuze ngo mu nzu. Njye ninjira mu nzu? Mvuze ngo mu nzu. Njyewe reka ndeko ntashyo wabigeze. Ndagukubita wowe. Mu nzu ugiye wumva, mvuze ngo mu nzu, kandi urongera kubona usohotse coto mureka Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Banze munige bakice bakumbaza bati goryo wowe, banze bakumbaza, banze bakumbaze we kumenya toka, ntuzongere kumenya njiji. Kọlọ ga-abụbụ. Ese ko witonganya kandi ubaye ikibondo? Kimwe, ikintu kimwe gusa. Uri kwitonganya muri iki gitondo, ubaye iki? Usikurutse. Njye nari nje kugura sikwe kwanya gahunda se. Wahora n'iki shaha pete pete? Iki se? Igicucu ngo ni mukuru wanjye. Ese kandi mukuru wawe ni gute umwita igicucu? Mani ni ikigoryi, ahubwo ntabwo ari igicucu Oya, gusa. ntakumva se, mukuru wawe ni igicucu? Atumye umutwe na ndi kumva nawe utaye neza. Kandi wawuteye gute kandi nkubonaho? Oya, ntabwo ari ukuvuga ko utaka ikigoryi nawe. Ese si Ndi kumva mu mutwe byivangavanze. Wabivanguye nimba byivanze ukareka kumbwira ubusa. Nawe uri ibibazo, stress zawe. Ibibazo Uri se kubona hano ko harimo ibishyimbo se ahubwo basi? Wapfushije umuntu si ibyo bibazo ufite? Kwa jina la Yesu. Kugira ngo ukundane na Karori na mukuru wawe ahari nawe. Ese njye nzi ko Karori aba ari umusazi rero Nyine uri Karori nawe ubwo Unyise ngubwo. Karori. Nawe uri Karori. Njyewe unyise Karori? Hanyinisha. Njyewe unyise Karori? Uje kureba icyo ubundi? Twari kwanya gahunda njye nawe. Aha. Nawe uri kumva utangiye kuzana isukari yanjye utangiye Isukari se kuzamura. ngihari, envelope y'isukari Utangiye. Njyewe nta Nanjye kubwira sukari. ukumva ntabwo wumva. Ndikumva. Uri ishumi yanjye, ariko nta igihe hari ahantu ugira Oya, njye ukanca. ntabwo ndi ishumi yawe, njye ndi inshuti yawe. Ntacyo Uri ukubifata kwitonganya kose. muri iki gitondo, wabaye iki? Nyine sibyo ndi kukubwira se mukuru wanjye ko Nateze anesheje amatwi. umutwe, anesheje umutwe. Yawuguteshe kandi uwufiteho. Ubundi gukundana n'utuntu tutazi gusesengura ibyo nabyo. Ngaho nsesengurira numve nyine. Ni kukubwira ngo. Mbwira. Mukuru wanjye anesheje umutwe, ndi kumva mu mutwe byivangavanze, ntabwo wumva. Nawe nagusubije ngo wabivanguye. Nako ibyo reka tubyihorere. Tubireke. Reka tubireke n'ubundi. Mukuru wanjye se ahita kwiga, ariko sha, uzi ibintu umukoreye? Mukubise ikintu ariko ntazi, ndamukubita aka kantu. Ikintu cyose. Ikintu cyose. Ariko ari bwabikinishaho gato nahita mumena agatuza. Usanze ari mu nzu, noneho ubwo ukaba uri kuvuga ibintu Reka reka, ntakiri mwamunzu, ntagiye. Yagiye he? Komeza uvuge. Bize Wamwohereje ko komeza he? uvuge. Wamwohereje. Niko ni wowe ushuka uyu mwana, ni wowe, ni wowe. Uzi ibintu ankoreye? Ni wowe umushuka, namaze kubibona, ni wowe umushuka. Reka reka, urisungiye nashuka umuntu. Ni wowe umushuka. Reka reka. Nkuburere, nkubure, kuko hano hagiye kumeneka. Nkubure wowe. Oye, nese icyo kintu ari kutubona? Mvuze ngo nkubure, ariko umuntu ndute agatajya nijye uri kureba ko Oya, seka. nijye uri kureba ko Iwanyu bariyahuye. Nijye uri kureba ko nijye uri kureba ko ni njyewe. Afite akica. Mvuze ngo nta cyangwa ubigendere. Oya, ntabwo nara filime atari gusobanura jewe. Ndagukoma nawe ntosiga Wanjye bamurana nyine. Cucu, mana yanjye, baba we, bishoboka ibintu rwose.